Rero impamvu tuba tubishyizeho hano urubyiruko ruri gupfa cyane ntago ari ugupfa ngo tubabione ahubwo bari gupfa mu bwenge akumva ko atakora akumva ko yakwirara kandi hano mu by'ukuri iki gihugu ntago ari icyo kwiraramo mbo njyewe icyo nabwira urubyiruko natwe no kugira ubwenge icyo wakora icyo cyose ukamanza wareba ingaruka yacyo ukavuga si ikintu cyokoze inyuma yacu hari hiki ariko waruvuze ishuri waruze ko hari ababyeyi bamwe atazi niba abana babo bigaga wabaza umwana ngo umwana wigaga ku kigo cye atakizi n'izina ariko ya kumwandikisha gusa bakamurukana atazi rwo kuvuga ngo umwana wa jaje ariko ari no shuri ibasi jaje yamufatanya ni 23 nangwa 40 ibasi kamukura mu rugo ikamujyana ku shuri umubyeyi atazi n'ikigo cyo yigagamo cyakora mujyana kuri basi nangwa na basi kabimukuraga mu rugo ahagurukaga kagara ku muryango basi gakwita inkunga kinjira ibaze no kuri we turi hamwe tazi ngageze mu wakangahe mu ishuri oya abenshi barabahazi nawe batwandikire ibyo ndi kuvuga ntabwo ari uvanga wenda ngo ndi ngo byikure mu mutwe yego ushobora no gutungura umuntu ngo ariko ngo ntuza umwana wawe uri uwambere yigaga mu wakangahe akamana kura ngo we ngo vayo ngo harya ngo ugeze mu kambara ngo ngo rega mfite benshi you understand what I'm saying so hello my beautiful people mumeze mte nizera kwa mumeze neza amuherere hose abintu ari amahoro ibintu ari umutekano natwe tumeze neza ni mama Avri turaho turashimana kicaranye n'umupapa mwiza n'umusore nibyukunda oya byose umupapa umusore byose twicaranye nawe n'umuzeyi twicaranye n'umusaza hano ewan akunywa akunda kubi umusaza muramuzi ntabwo ari bwo bwa mbere ya ntabwo ari bwo bwa mbere mwamubona hano nyine ahora duhora turi kumwe nababwiye ko tuzadukobana ego mumeze mute cameze neza naho izuba sama sama ariko hagiye kuza winti ya winti iregereje asigaye ku kwezi kumwe buryo asizaga nko mu kwa 10 na 11 kwa 10 imbeho ntitangiraga deni kugwa kumanza itangi si no kugwa itangiraga mu kwa 10 na 11 12 I think ya none se hari muri Amerika uri kubabona gute ni heza niho kubona nangwa nje siko mpasaziye wora hasaziye nyine ndakubaza igiye kuba ntahazi bihagije magomba kukubaza uzahamenya ni huri hari aho ugiye se ntaho ngiye ntahareba uzahamenya nyine nzamenya ariko basi mara amatsiko biterwa n'uko ushaka kuhaba uhabaye neza ukagendera ku mategeko kumabyirwe kumabwiriza kumabwiriza yaho kumabwiriza kuri kumpa turemerwani rwo mvuga ibyo ndabona ngo nakwigisha ntago ukeneye ubumenyi tonaje kwigurundi rurimi ibyo ndavuga ni ibyo muri rurimi rwanje rero ni wumva atari rwo rwawe menya ko ufite urundi rwuvuze mvuga ikinyabwisha ukavuga ikinyarwanda sibyo rero uko nabivuga ni ukwanje ya ntaribyo ni utabyumva umugire ngo usobanurire nenda ya ngo usobanuza we nasi urajya umbwira ya ndewe wari ukumbaza uko bikwiye kuba hano ku buzima bwaho ni ukubwira ngo biterwa n'uko wowe ushaka kuhaba n'ubuzima ushaka kubaho ushaka gukora n'ushaka kwirindagiza irakurindagiza iragufasha kurindagiza washaka kuba umuntu ukomeye ukaba umuntu ukomeye ukurikiranye n'ibyo ukora ariko hari n'ukuntu kuba umuntu ukomeye bimanza kugorana ariko wabyishizemo wanabukomeye you understand ariko baravuga ngo kuba umugabo biragoranaga ariko kuba imbwa ushobora kuba uri umugabo kuba imbwa bikajyana isegonda imwe cyane bivuze gukomera urabikorera niko kuba ubwaho biri ibyana kwizana byose ariko nkeka ko hari umuntu wabigiramo uruhare harimo kugira uruhare ukabigira uruhare rukomeye ariko kandi wagira amagahari gatoya noneho byo bikizana vuba vuba bikaza biri kwiruka bikaza ako kanya ari bwo bubwa rero nangwa gusuzugurika ariko
anyway reka nchimira abantu baturutse muri Afrika bazi icyo bashaka yeah hari abantu baje bavuye muri Afrika bavuga ati ewan ngiye harahantu ako nuko akura umufungo abo bantu ndabashimira kandi nkagaya nabantu ewan bari kuza hano baki kishyira mu byabwenge bagata umuco nana kano ndanze mwana ugiye kureba iri hano hanze ananze ari ibintu bikomeye abana bashize mana gute bashize gute ah mbo twa kwageze mu topic ariko ukurikanye nibi byo kuvuga yego hano ibiyo bya bwenge byabaye danze ntari uko mwinjaga gusa ntari gukora iki nagamayo ganto ndi kuvuga ngabakanwaga wenda ngo ngo ni ikibazo hari ikibazo ku nzoga ndari ikibazo bwo biterwa nuko wayimwoye nuko uyimwoye ikagukora harabayinwaga wenda umubiri gwabo gutayishoboye mu gihe uko inkuko umva umubiri ntabo biri kujamo neza ushaka wayihorera kugiye kureba n'urubyiruko turashize rurashize rushiye mu mapirizo yo muri gereza magereza rushiye muri gereza ese ubundi reka nkubaze iyo umuntu afunzwe hano muri Amerika njye ni ikibazo cy'amatsiko nshobora kuba ari ikibazo cyanjye cy'amatsiko ariko ndakeka wenda ntago ari ngi ngenyine ugifite amatsiko buriya nugira ikintu cy'amatsiko uzumve ko atari wowe wenyine abariho n'abandi ya ahangaha iyo umwana agiye muri gereza bakamufunga baramukatira nkuko navuze rero tujya turihanganira indimi bivuze gukatira ni bamuherezi uzamaramo kino gihe yego of course ibiterwa n'umusango urubanza ubufite hari urubanza rwo kuba urimo kwa muganga barakurikirana ibyo wakoze niba ari ukuri biragufata bikaguhama then basanga ari byo hari amezi bashobora kugukurikiranya n'urubanza nangwa imyaka then baba ariko gukeka bakaba bagushizaho mu gihe uri kuburana nangwa bagikurikirana bya bintu basanga atari ibyo bakagucura mu rugo bakakureka basanga ari ibyo bakagufunga bakagukatira ibyo wahoze uri kuvuga ayiwe abana bacu barashize none se iyo bagufunze uba wemereye gusurwa mbo ndenda kugukurikiranya wenda nuko ndi gutekereza kuko ntaboneye naje gusura mu prezo ngo banyangire nangwa ngo banyemerere ariko nkeka ko haba hariho gusura kuko ari umusore wa sindi utuntu twe yakoze ibintu by'amatiketi bakakura ukunyonga imodoka bakaguha itiketi ukamara igihe utari kuyishure bakakubwira ngo uzayishura iminsi ikarenga bakagutumira ugasuzugura hari igihe kigeraga bakaguha waranti waranti ni kuba aho unyuze aho ariho hose yego polisi ikaguhagarika irashyira mu system iboneye ko ufite bari kuguhiga uri gushakishwa for example niba baraguhera itiketi muri Kansas polisi yagufatira muri Kansas ihita igufata tabyo kuburana bagahita bakujyana mu prison so umuhungu byamubayeho baravuga ngo kuvamo bisaba ku muryango guhuza ukari icyo bitaga ni bari police bond amafaranga kwa ngo bari he azavemo ahite ajara kuburana ariko ari hanze ari hanze ya so bava ku muryango ariko gufite niho bamwambika kira cyuma cyo mu maguru cyuma cyo mu maguru cyo kumanza ari ibintu bitandukanye icyuma cyo mu maguru bacambika umuntu uko wenda mbitekereza nuko mbizimo duke kwa gutya bakaba barambujije kuza hano kiwanyu ubwo hari ukuntu bambika gacya cyuma cyo mu kuguru kwa ngo nakwegera ibo ahitwa ngo hegeranye ni wanyu kikabira nango kigasoma Jesus ya nkaba no bagabo baba baratanye n'abagore ya bakabuza ngo uteko uzasubira ku mugore nuko azongera gusubira ku mugore wawe cyangwa kubana bawe nako kubana bawe bakamwambika kira kintu ngo nahagera ngo kibone ntago ari igifungo cyo nta nicyo gitwaye usibye kuba wa kubuza ati ntugere muri make nico kukubuza kugera ahantu runaka badakeneye ngo ugere bashobora no kukikwambika wenda ariko ushobora kukikura wacikuramo wacikuramo bagera igihe cyo kukuramo se nicyo gihe cyo baguhaye ubwo ufite igihe cyo baguhaye cyo bazakigukurira munango cyo bari kugukeka ugishize wenda Jesus you understand what I'm saying yeah so
none ni gucyo ko ndi kubitekereza uko hariho ni wo bacambitsa iyo mpamvu wonzi yaratuye muri Cleveland Ohio ya bakimwambika kubwi iyo mpamvu hariho nabandi bo byambikaga hari urubanza rwagira ukemererwa gutemberera hano muri Kansas bataba kwemera kuja mu indi state so nawe bashobora kukikwambika warenga state kigahita wenda kibana kirira none bano njye ngira ngo rero impamvu mbajije kino kintu cyo kuba wasura muri gereza numva ko Amerika ari igihugu gikomeye ntekereza ko bashobora kugufunga wenda wawe ntakugereho cyangwa niyo ya ubayeho ubuzima bubi ufunzwe wenyine cyangwa utabona ibyo kurya nyine nibyo mba ntekereza igifungo cya hano ibyo wenda byashoboka kurikanye n'urubanza ukunda rukomere umeze kuko no mu bindi bihugu hariho n'urubanza umusango wakora aribyo nangwa si urubanza n'ubundi akaba haraho bagufungira nk'umuntu utemerewe gusurwa n'abawe yego ukurikanye n'ikirego ufite so hano nawe nkereka niko bimeze ariko umuntu barasuraga ukujya kuri wawe ya nikindi sinzi ukuntu ubaye hari kintu ukintu uruvuze nibari ipirizo ya gereza tuvugisha ukuri hano be honest hano gufungwa ni ukufunzwe wenda kutakora akazi ngo winjire amafaranga no kutaba ni famire nangwa ngo usohoke ariko ubumeze neza ubuzima bwawo ni ipirizo urabufitemo TV matera uryani neza mbe hano kwitwa ngo urafunzwe nuko utaraja ku kazi tarareba abana utarasohoka nguje ukora ibyo wishaki ariko ubumeze neza ariko ntari nka handi numvaga bari kuvuga mu bice byiri wacu za Afrika nangwa ipirizo zaho nubwo ntazizi neza yo none byumvikane ko niyo mpamvu abantu benshi bafungwa hano hari habasanye ya hari habasanye bavugaga akumva kujya mu prison akumva ntacu bimubwiye kubera akazi neza bamufata neza baramufata neza kandi akore cyane ko hariho abantu badakunda neza kwa ngo ubeho muresi ntiwaja mu prison ho muresi urarara hanze mu musi ariko hano ugiye mu prison urarya breakfast lunch dinner urare heza urebe TV bagusohore nguje ko utakazuba you understand ariko government ya hano nayo tarinzwa iyo bagufunze ukajya mu prison kabiri gatatu wakugira umuhamuresi hari igihe batagufungaga ahubwo bakakwaka ibyangombwa byo kutemererwa kujya gukora gushaka akazi n'ubundi ugasa n'umuntu uraho bikagutera kuba homuresi bikitirwa ngo nta rubanza ufite rwo kujya gufungwa abwo wakabariho wi wabuze ukubaho ukabura ukubaho ukabariho uteseka you understand what I'm saying yo nicege umuntu abo muhomwe nuko warana nije leta warafunzwe nka gatatu warafunzwe kera barafunzwe cyane warafunzwe warafunguye so bagashira kubuna niza bwa buzakuteza ku giti cyawe none no government idafitemo uruhare yego abyiri ibyangombwa byawe turabakafite ukuntu babikoraga social security none ukaje ku aplika akazi kibagujane ari company ukaburizo kwishura inzu ugasanga ubuza hurara urahuba landlord ntawe cyo wamubwira ugasanga ugiye hanze mwatambuka it's fine mutwihanganire abana guys mutwihanganire hari abana bavuye ku ishuri kwangira hano nta kibazo wa nta bintu bya danze birenze watambuka hari hose so guys mube mutwihangane barabyihangane na kantu gato ya so ihangane ya nizo ndi kusobanurira so government yakurekamo ngo ikurihire ikurihire kuko nabo abantu baba bari kwinjiza baba bafite ibintu byo biri kuva bari kurihira amafaranga ibyo biri byo rukurya ntari by'ubusa ntago ari by'ubusa ariko gari umusango gukomeye ukuri nicyo kintu cya mbere nabonye hano muri Amerika aho muri Amerika hariho n'abandi bacuraga bakabasubiza Afrika hariho nk'umusore wabaga mu muri Uganda izina rye ribarinde birazwi no kumwibagiwe izina nabo baramucuye afite umusango baguhitishagamo ushaka tugucure ufungwe ino myaka uri nk'impunzi nangwa kingahe nk'itanu irindwi imiterwa n'ikibazo cy'ufite se yemera agafungwa ngo hari ubwo bari kumwaka ibyangombwa baramufunga ariko
bakamufunga nabi buri muntu ageraga ibintu za yabonye arebye imyaka 10 5 kwa mu prizo atresi na ta kaya na ta hiwat yo guys rero impamvu tuba tubishizeho hano urubyiruko ruri gupfa cyane ntaga ari gupfa ngo tubabione ahubwo bari gupfa mu bwenge akumva ko atakora akumva ko yakwirara kandi hano mu byukuri iki gihugu ntaga ari cyo kwiraramo iki gihugu ni cyo gukora ukavuga ati navuye muri Afrika ngomba gusubirayo byibura abana twakuranye bakambonamo umuntu w'umugabo ntibambonemo umuntu wishwe n'ibiyobyabwenge ntibambonemo umuntu wishwe n'inzoga ahubwo bakambona nk'umuntu ukomeye muri karitsiye ubu ntabwo ari byo bari guharanira inzoga bagaharanira itabi cyakora na gazi hari n'abatagira imodoka imodoka icyo cyo kuvuga ikirenza ariho nabari mu nzu kwishurira rente bikanga kabona biri kwanga kugora musa ariko byatewe niki atari no kubura akazi byatewe niki n'inzoga n'inzoga so guys ugasanga ari kwirirwa akwepana nabaki na police kero bari kwepana na police ya none se ahubwo wowe wababwira ikintu urwo rubyiruko rurababaje mbo njewe icyo nabwira urubyiruko natwe no kugira ubwenge icyo wakora icyo cyo cyose ukamanza wareba ingaruka yacu ukavuga se iki kintu cyokoze inyuma yacu hari iki inyuma yacu ni iki ariko kandi nje ikintu cyo navuga nyamukuru nabwo hari urubyiruko narwo turarurenganye bitese tururenga hari ahantu ibindi bigeraga nje nareba wenda ukurikiranye n'uko ntekereza umuntu afite ukunda tekerezaga kabona n'abantu bacu twe dukuze nangwa bafite ubwenge n'ubumenyi nibyo twarebyeho nibyo tuzi ugasanga twagezemo nk'uburangare cyane cyane tuvuze nk'ababyeyi batubyara hari ahantu hamwe usangaga ugasanga bumwe uruhare runini ruri ku babyeyi reka nkugarukire ababyeyi buriya bavunika batubyara bakanavunika baturera ariko iyo umwana w'umuhungu ndavuga ku bahungu kuko abakobwa benshi ibyo bintu ntabwo babirimo akenshi ndabivuga ku rubyiruko rw'abahungu kuko ubu usanga aribo bashaka kwigenga cyane kuruta umukobwa oya ni buri hose buno nta uko bimeze ni impande zombi haba abakobwa ni impande zombi by'ibintu byabaye ugasanga none wa mukobwa yashatse gushukwa n'umusore umusore ari kuza amubwira iby'inkundo cyane ko hano hari amafaranga umukobwa akavuga ati mama ntacyo yavuga najya no kwikodeshereza indi nzu hano muri Amerika iyo ufite imyaka ikwemerera kuba wajya mu nzu yawe ukaba ufite uburenganzira busesuye noneho hakwikubitiramo urahembwa amafaranga kandi wenda n'ayo mafaranga uri guhembwa aruta ayo mama wawe akorera ariko nkeka ibyo bintu ntari ugasanga umukobwa cyangwa umusore ari gusuzugura umubyeyi yitwaje akazi afite oya n'amategeko ibyo bintu hari igihe ntabyumva nangwa ngo mbishyigikire burya impamvu nayivuze ngo ababyeyi bamwe turi kugeramo uburangare twabaga twicaye n'abamuzeyi ba sokuru baratubwiraga ngo ise yazaga mu rugo iwe kandi ari umugabo ufite abana bafite imyaka ugasanga umugabo afite imyaka nka 15 umwana ufite imyaka 15 20 ariko yaba yakoze nk'ikosa baje kumuregera nka kundi babicazaguruwe ngo wenda warwanye n'umugore watutse umugore isuko bakakuza nk'intu z'umuryango famiye y'umuryango akakubwira ibintu wakoze wakanawe ntabikwiye kandi uri umugabo ufite abana kanamukubita ukarya amazi akagutimbagura aha iyo ngiye mvuze ni ariko rero nanone aho bitandukaniye Afurika ahangaha nta muntu usibye n'umuntu ufite iyo myaka n'agahinge ntabwo kemerewe gukubita kemerewe kuvuga ngo ndakemerewe gukubita ushingiye kuki nta muntu utemerewe guhanwa ni kimwe kandi hari no guhanwa ntiyumve ubundi kandi mu kinyarwanda baravuga ngo ntawuhana icyo nshaka kuvuga ntabwo ndi kuvuga ngo guhana ni ugukubita gusa yego hariho guhana ukurishije amajambo kandi ugakubita ukoresheje n'ijambo urikureba niyo mpamvu nabo bicaraga hari ukuntu
family wasangaga zicaye ugasanga nka umuryango gwicaye guri hamwe umuze yari hari icaye hariya yambaye umwenda nangwa akenyeye umwenda bese ubwo ndi kuvuga mu bakuze wasanga bakuze kwicengerera imyenda ugasanga atangiye guca n'umugani kandi ukwerekeho ubwo mugani gwari guca hari urwana gwakoza mabi agacumugani guhengamiye ku rugo rwana none yaje kugurangiza urugo rwana rukumva nubwo atamvuze ariko ndabona naraye mbikoze kikicira urubanza ugasanga arimo icyo gihe bari bafite umuco so reka mbangize wanzanye kwa ngusobanurira yego noneho ugasanga yanama y'umuze yicaje kanwa amazi eh canwa amazi banze nkubwira yanama y'umuze yicaje harimo ibintu ndavugiyemo turi hamwe yakuja buzukuru yakuza n'abana be niba afite n'ubwuzukuruza nabwo burimo yego bari no kunywa babaze n'igihene nangwa batetse impungure ukurikanye n'ubushobozi ufite muri gusangira muri guseka muri gusekura kubukira igitabo afashe ubwuzukuro ariko nyuma yaho ukavugamo amajambo yo gukoresha abafitemo ubwenge hari aho bazagera bavuga kino kintu sokuru yarakivuze sokuru yarakivuze turi hamwe ariko hano nanone shaho ndakugarukira hariho ndi bukugarukira so ariko hano urubyiruko kurikanye uko tumeze yego ariyo mpamvu nabuze ngo ababyeyi nabo bafite mu ruhare ruto cyambere hano turi umuryango mutoya muri Amerika mutagurikane n'ababyeyi badufite baragize bariraye bayishyize n'ikimfu gushaka amafaranga cyane yego urasanga umubyeyi afite abana nka bane mu nzu sibyo ariko ashobora kumara icumweru atareba kusura y'umwana w'ibyariye mu rugo turi hamwe umwana ari kuva ku mashuri agasohora mu cumba mama wiwe agateka nangwa niba afite umuntu mukuru agateka abana bakaza bakarya nangwa ibiryo bakabijana mu cumba bafite amasimu turi hamwe amatelefone na laptops tuzi ibyo bari gukoreraho bugacukonye ugasubira ku kazi icumweru kigashira utazi ngo ntuzari utabaje n'izina ngo kanaka ari hehe nibyo byose bireba so noneho umwana agakora ikintu yishakiye yego turi hamwe yego kuko nta burere mbese nta burere ari kubona nta n'igicure cyase ari kubona nangwa icumubyeyi yego nta n'ijambo amaze icumweru atumva n'ijambo ry'umubyeyi ryase ati mwana wanjye guys bano bati n'abura Amerika bakeneye urukundo rw'ababyeyi so ibyo bintu ugasanga umwana noneho we ibyari gufata ibyari kwinjiza mu mutwe ni byari ndari kureba ku social media ari kureba umwana wakuriye se polisi turi hamwe ibyo nibwo byari gukura uburere kuri social media nta handi ari gukura ubwo noneho akavuga noneho umubyeyi yankoreye ikintu kibi ikintu kibi nakora iki nakwakura polisi nibyo bwa bikuye kuri muri kwabyita ngo ni rubanda yego ya it's okay you can just come in Yeah guys mutwihangane twicaye mu muryango wa guys so it's okay but it's so abana rero bari kuva ku ishuri yeah so ugasanga umwana we ibiri kumwinjira yego nibyo kuri social media kuri social media yego yeah so none tuvuge bano bakuze abona abana batoya bato tuvuga bagikeneye uburere none abana bamaze gukura bafite ubwenge yego nabo bishizemo ikintu ngo nakuze yego none inamwe bakwiye kubona ku bazeyi nayo ntayo bari kubona turi hamwe abazeyi nabo nyine ntababibereye mu ngo bararyamye barasinze bibereye mu ngo bari mu mafaranga bari mu ki noneho umuze umubyeyi akumva atafata umwanya gumwe gumusiga umwe mu cumweru ngo yicaze urubyiruko rwe nangwa abana be noneho no ku ishuri ugasanga yahuriyeho n'abantu badafitanye imico ariko uruvuze ishuri wari uzi ko hariho ababyeyi bamwe atazi niyo abana babo bigaga wabaza umwana ngo umwana we yigaga ku kigo cye atakizi n'izina ari uko ujya kumwandikisha gusa bakamuruka atazi ko kuvuga ngo umwana wajyaje ariga kwa rino shuri ibasi ijyaje amufata ni 23 nangwa 40 ibasi ikamukura mu rugo ikamujyana ku ishuri umubyeyi atazi n'ikigo cyo yigagamo cyakora amujyana kuri basi nangwa na basi ikabimukuraga mu rugo ahagurukaga kagara ku muryango basi gakwita inkunga akinjira ibasi ni ukuri we turi hamwe ntazi ngageze mu wakangahe mu ishuri oya abenshi baraba bahazi nawe batwandikire ibyo ndi kuvuga ntabwo ari uvuga ngo wenda ngo byikuriye mu mutwe yego
ushobora no gutungura umuntu kamubya ngo ariko ngo ntuza umwana wawe ura wa mbere yigaga mu wakangahe akamana kura ngo we ngo vaye ngo harya ngugeze mu wakangahe ngo ngarega mfite benshi you understand what I'm saying so icyo ndi kuvuga dufite mu nabazeyi bakuze yego turi nabango turi bake turi bake ariko bake nibo beze uko ubishoboye abazeyi kujera kuko ugiye kureba nkabuno byandi byo navuze kwicaza yego kwicaza umwana ukamwere ukamuburere hari ikintu yakora kibi ariko tikimugireho ingaruka nini yego kuri cyanye n'inyamagambo amubwirije ntago byamubuza kuba yakora ikintu kibi ariko uragerageza ariko uragerageza nawe yagikora akigaya ya akagiramo nakantu kubwo hari ibyaha biri ibyaha yuko bimaze gukorerwa mu public yego bimaze kujya hagaragara bikitwa ibyaha yuko bimaze kujya hagaragara ariko ari habana bari gukora ibyaha bitakabaye ibyaha ariko aho babikoreye turi hamwe yego ndi koko bikaba ibyaha none bikabafungisha bagahera mu prison hari abahungu muri Cleveland Ohio kumanza amazemo nk'imyaka 5 abo bantu bakoze ibyo bintu bafashe umwana w'umukobwa bamuha inzoga baramusambanya bageze nyuma noneho ibyo bidahagije bamufata video aryamye yasinzire yanywe yarushe baratangira barasharinga kuma WhatsApp barasharinga kuma WhatsApp barayitumirana igeza nyumira mugarukira wa mwana noneho nibyo bakoze nabo bishiramo n'amafoto wagira ngo bakoze ibintu byiza agafata video ngo reba sha nakishiramo urureba noneho bimugarukiye ajareka areze abahungu barafunzwe naho babikoreye ubwo muryango gwiyo nzu gwose urafunzwe burafunzwe babikoreye no muje umuntu byabaye umugabo ufite umugore byabaye 2018 I think mu 2018 na nubu baracari mu prison basaziyemo so inibara bakati nibyo ndi kuvuga hari hica cyacu ushobora gukora noneho ukagerekaho nibindi kikitwa ica gikomeye niyo bakora ibyo bintu kibafataga ama video yewe bye birarangira wenda bye birapfiri byari gupfiriyo uko rero ni kwa kubura ubwenge aho nende kuvuga ngo abaze hari ibintu mufite kuja muri chaza ya it's okay nawe ushaka kuja hanze nta kibazo ndubureba mufite kwicaza abana mukabaho impanuro mukaba byo ushobora gukora kino wakongeraho kino kigakomera wakongeraho bino bigakomera nje hawe hari kintu kimwe cyo ndiko ndakwibaza cyo mvuraga ndibaza ni ke ko dufite abana bari gufungwa bamwe bakoze ibyaha by'ubusambanyi abandi bafatiwe mu byaha byo kunywa injaga abandi bagafatwa mu byaha byo kunyonga wenda bagakora ama accident banyoye abandi bagafatwa mu byaha bya human trafficking byo gucuruza abana uzaho binapfira se ni bino biyo bya bwenge uburetse byose biterwa n'ikintu kimwe uburetse ibyo abantu babaze badukuriye kuko muno dufite imiryango dufite nabakuru b'imiryango batowe ukurikanye yego nibihugo bavamo abakongomani bafite imiryango wa kongomani abanyarwanda bafite aba bakuriye babanyarwanda n'abarundi gutyo kuki abo bantu bafungwa ntibaveyo iyo miryango ntiveyo ngo igire ico ikora umuryango umuryango yatowe ngo ikuriye mu ifamire runaka nangwa ubwoko runaka ariko ikibazo cyo gupfa nawo gupfusha tukabona nihivuyeho nihivuyeyo iravumbutse nitaka gukora contribution y'umuntu wapfuye ahubwo nabyo ntari ntondi kubihakanya ntondi kubihakanya gupfisha umuntu agapfa tukamuhamba mukavayo twamuhambye no kuvayo umuntu ari muzima tugatabara ubuzima bw'umuntu akiri muzima nangwa gupfisha umuntu agafata ukamuhamba no gupfisha umuntu uhagaze ni kiye kintu gikomeye cyo mukwiye kuvira mu kimiryango mwitwa ngo ni imiryango ariko kugira ngo ibikorwa bibure mukore kwa ngo muzibire ibyo bibazo kwa ngo biteye kuba muteye kuza ngo mushireho at least mukinge urukingo bwo kubuza ibyo bibazo kuba guys ibi bintu birababaje anyway nje navuga wenda mfite imyaka igufiriye
ariko ndi mpamvu mbivuze nuko nje ariko ndi kubibona ya nta numuntu utari kubibona dufite aho social media ti wabwira umuzeyi ngaveyo avuga kubibazo biri kuba mu mugu muryango mwibi biri kuba mu mizango ya bikora se avuga kana wa ibyo ni rekareka ngo singire kuri karubanga ngo ntongiye ku karubanga muzite uzimuzatanga ubutumwa bwawe gute uzabutanga gute ni buri kiganda abantu bigende muri company ubu telefone nizo zabaye uri mishigani uri hahayo uri New York uri Washington uri Maryland nje ndi hano Kansas uzamu tumwe ni ngombwa unyere kuri social media ubutumwa ubutangire buri munta bubone hari ahari gukorera mu company turukoraga dufite amasimu numva ibyo uvuze nibyo rugusobanura nawe ubisharinge ku ncuti yawe ukugira ngo umushyaringe ama video gari kubuza ibibi nawe bakagarika inyuma bakavuga ngo come on akagaruka akavuga ngo bundi umwana hari abasaza hari umugana abasaza bage baca ngo umwana iyo yibye kabiri gatatu urukoma rimwe kabiri gatatu nyina kabibona agaciceka niwe nyina niwe mujoro rero iyo umwana yahuye n'ikibazo nyina yamuteje ni nyina bigirute bijyaho none mwababyeyi mwe mwareka ibi bibazo bikareka kubajyaho mukabirinda abana banyu kubera birababaje ugasa yego si nkubwiye ngo wamurindije na kujana ko nturi imana nta nubwo amukuramwe ibitekerezo ariko gerageza abana umwana waramubyaye ntago yakubyaye mwana hano hari uburangare ariko ni imiryango ya hejuru igomba gufatamo ingamba imagine na niyo yonyine ifite niyo yonyine ifite imbaraga nje maze imyaka muno irenda ku 98 nta hantu ne numva ngo bakoze ngo bakuje ngo inama y'urubyiruko nanga ngo umve ngo ku kanisa runa dufitemo n'abapasteri baba reveranda dufitemo ababishopu dufitemo iki tahowe wumva ngo ubone ibaruha wenda ni barabanyagaturika nangwa ni barabaproso ni barabasaro ni bari iki ngo ubone bararitse bari kuvuga ngo rino tore rya hano turira raritse urubyiruko rwamo dufite inama izabera hano ni urubyiruko ni semina izaba iri kwigisha ku mibereho y'urubyiruko nangwa imyifatiro ntabyo we wabona kae muno dufitemo amatorero menshi aba bishop na kangari ahubwe cyaba co nu kuteri ntambara no gukora ubutsina bw'ubutameze ubutsiko ubuntu gabuna bafashe ngo yagiye kubaka ikanisa hari iwe yo ryamazimwe kunundi gutyo amazimwe ahubwa amazimwe ndafite ico ryubatse umuryango nangwa si societe muri rusange urukureba kuko ico twatuze kizigu gihuzaga nangwa cyanagura ubyiko amadini amatore sibyo ariko n'imiryango ntanaho wabona pasteri wenda tukatuvuga yabuze aho kubivugira yego ariko YouTube nayo wayibuze YouTube ntasimugira se wanafata record kwire coding se ntabyo se wenda ne wabuze media nangwa wabuze platform yaza kuguha wenda nga muta TV iriho ikwegereye yego isimo yawe ntawuzi kwire coding ngo ukora ka video kwere ko se wiri coding utanga message you understand what I'm saying noneho harabana bonze bageze nko muri bane bafunzwe kugira ngo bariho amafaranga kuva mu prison umwe ni $500,000 y'amadolari iyo ni nabwo ntari kuva mu prison ubwo iyo ni police bond kwangaje aburana ari hanze $500,000 hari undi $300,000 turukumvikana yabuze umuntu yamutangira kandi agiye gupfa batanga na miliyoni hari n'ikibabazaga ugasanga umubyeyi ntazi niyo umwana we yaraye ntazi nibyo ararimo hari n'ushobora kukubwira ukumva bakakubwira ngo bakamwakura ngo umwana wawe ari ugatangira ngo ntariwe si bakakubwira ngo uruzi umwana wawe ukamaze uruzi umwana wawe ukamaze nk'icumweru umupirizo ugatangara kandi uri umubyeyi ibaze nuko bakubwira ngo umwana wamaze nk'ibyumweru bitatu nangwa bine mu pirizo weho uruzi ngariwe nangwa ngari mu cumba urukumva ngo burangaye mana nuko tubabarira guys urukumba ibibazo biba dufite bavuga ngo ngo yarakuze ngo umwana yarakuze ngo yikorere ibye ngo nanjye nkora ibyanje noneho yagira ngo n'icyo kibazo ugasanga ugize ubwira waramurangaranye ngo kujya kubishaka ukuntu umuvana noneho urakamukura yari wenyine urakamukurayo ari weho ubyikoreye abo ugasanga ugutangira gukora amagroupe
ngabantu bakoteza amafaranga gukura mu mwana mu cyo kibazo ukagira izo mbaraga zo gukora iyo groupe waraguze imbaraga zo guhana nangwa nizo kumenya kumwa hana byange ariko waragirage umubyeyi wese umubyeyi ndo umubyeyi kandi rubyiruko namwe buragengo nziza kandi guys namwe abantu bari kuvuga hari je abantu bari kuvuga ngo nawe urukubyara ngo urugukuza abana nawe uzabona ndo ntabwo ndi kuvuga ngo mwareze nabi nangwa ndi kuvuga ngo uhana kwawe niko kora tuma tudakora ibyaha oya ariko ariko mu bantu 10 ijisho rya mukuru ehe mu bantu 10 uvuze mijambo umwara akora icaha waruze ko kushobora kuvuga ngo ukanyica turabana bawe ukavuga wa mwana we kwibani nabi uziba bazagukubita usebya no kubana bazakwica mwana wa bana 10 akavamo umwaka aja kwiba none cyaca yaki yagikoze kare wabivuze baba andi babice na nawe uri kubivuga aba 9 basigaye barasigaye bari kuvuga eh ariko mama yatubwira mama yarabivuze none niba bavuze ibyaha bibiri warababye ibyaha bitatu nangwa bibiri kimwe kikaba cabonekanye kacazanye ingaruka mbi yego byabindi bitatu bibiri bisigaye babana nawe baravuga hari gihe nako twabikora yego tukaba nkahura kuko yarenza akora ca kintu yego so umwaka gikora ariko bandi basigaye bakabonera hisomo urukumbo ariko wicaye ukanga kuvuga Ramja Goran. Yeah, iyo niyo nama. So, nje ndikurangiza nto cyangwa mbe hano nubwo nje nja kwigende. Yeah. Ababyeyi dufite abakuru b'imiryango twatoye. Yego. Dufite n'imiryango tuvamo mu inzu papa na mama. Mu nzu. Dufite basokuru. Nize n'icyo tizuruhanda. Muveyo mutanga ibiganiro mugira inama urubyiruko yego kuko hano twese turukwiga ubuzima ibyo twikozaga iwacu twavuye hari ibyo bikwiye gukorwa hano so rero niba atari ibyo dufite kwiga kumenya ikiri n'iciza hano ho turi sibyo cyane ko tari ni wacu ari kuko ntari ni wacu muveyo uko yangumije muri twakura ngo mukene amafaranga go gukora gukotiza ku kintu runaka akaba rero tujya turabona mwavuye yo kuvuga amafaranga mukene nangwa gakenewe ku kintu runaka dukeneye n'inyigisho zanyu nk'abasore ndetse nk'amwe ababyeyi bacu sibyo niba udafite aho gutangira ikiganiro ufite isimu iri codinga tuzagufasha gusharinga recording ufite ibyo uri kuvugaho ubintumire nanjye mitumuri ndi bizagenda paka bigereho bikwiye kugera nangwa mwakuze inama kuko icyo nzi cyo buri state ifitemo committee yego nibara mukuru abaratoye imikuru y'imiryango buri state ifitemo komite ihagarariye iyo miryango nibari muri Kansas harimo abakuri y'abakongomani harimo abakuri y'abanyarwanda harimo n'abakozi iki mushireho gahunda yo kujya muravuga mu kwezi nangwa mu mezi atatu muhure murahura yego seminar y'urubyiruko nangwa mukicara mukagira ibyo kugaho ariko nange reka mvuge ku rubyiruko kuri hamwe guys wenda urubyiruko ibyo bintu ko yarabakuze muri ubwo buzima bashaka kuba batabizi uburemere bwabyo basi rubyiruko reba gengo ugendamo reka nkubwire impamvu ndi kuvugira urubyiruko ngo rurebe inshuti zarwo buri inshuti yawe ariko inshuti nyanshuti ishobora kugukura ku bintu rimwe none se waruzi imbere waruzi ko inshuti yawe bizi byinshi kuruta umubyeyi wawe Bibiza hariho n'inshuti mbi reka nkubwire. Ya ndi kukubwira umuntu w'inshuti ndi kukubwira urubyiruko rw'iki gihe ni rushishoze rucane ku maso. Ah hariho gucana ku maso ariko wibuke na mbere kera. Wabaga ufite inshuti wagera mu rugo iwanyu umubyeyi akakubwira akakubaza wahoze he nawe zarantuza akakubwira akaguru kawe na ura muntu nzaba ndakareba. Ibyiza kwitonganya. Kwantuza wiyabaye. Ibyiza waza darisha mukoyambi agatangira none ko kuyungurira inshuti zufite akakubwira n'ibyiza byabyo n'ibibi byabyo nanubari umubyeyi nyamubyeyi nanubu kuko none wamubyeyi uzi ko umwana wawe atanywaga inzoga atanywaga itabi ariko kuzanira inshuti iri kunywa itabi yawe yego uzi umwana wawe ntanywaga niba mari cumwe ruzingara bari none aho kanashigikira ati mwana wagenda ufashe kana akamwirirwane you understand what I'm saying Umwana wari kuzanira ari labindi cyakiganiro cyawe wahoze uri kuvuga cyaba best. Ya. Kuzanira umuhungu ngo ni best. Eh umubyeyi agashi. None urabishigikiye. Kandi gatatu best. Urabishigikiye noneho. Kandi gatanu ngo best. You understand? Best. Nizo zanda
zitateganyijwe cokora mwubaka amazu nibura umubyeyi ufite abakobwa nangura umugabo ufite abahungu ugura inzu nini ifite ibyumba byinshi ababesto bazaba ababesto ese ngo ubeshe babyeyi beza reba umwana wawe niba ari umusore yikohereza ababesto benshi ababesto ntabwo tubashaka icyo twari turi kuvuga ngo turi kuvuga ngo uzararika ngo uzahana ibibazo bireke kuza ariko bizaze wagerageje cyane wenda natwe dukora ibi n'aba basore bari gukora ibyaha batekuje barifasha ngo twamenye ngo twabyiwe gira umuntu abimenye akora icazi kandi ukorera icankana uwo nico kiba kibaye icaha yego hariho n'umuntu ukora ikintu kikaba icaha ariko atabizi ko yari gukora icaha nico nyine kutabwirwa nje ndi kurangiza navuga ngo ababyeyi duhaguruke dushirema agatege ufata umunsi gumwe mu kwezi ko kwicaza usangire n'abana bawe mugure muhabire fane ubacire imigani ubere ku kintu cyiza ukwezi ni kwinshi buri weekend ya Wena katugira ukwezi. None se n'umuntu aramara imyaka 5 atazi ngo kwicara n'umwana ngo family kwicara urukumba. Wenda no kwezi ko umusigo umwe umvise. Yeah, thank you guys. Murakoze. Uzanga kwicara umusigo umwe ngo na amafaranga azagwa mucaha. Ya amafaranga akoreye agenda. Ya amafaranga akoreye imyaka 34 yose igendere kwico cyaha kimwe. Which is not good. Kandi naba nguye mu makosa ntago turi kubashinja amakosa oya wenda nta muntu dukenyeje kubangamira ni nama guys ni niko tubona hano hanze biri kuba kandi cyane gukorwa kandi ndi kuvuga ni buri kuba nawe bidakenewe nawe ni kuri kubyumva nanjye niko ndi kubyumva ereka guys impamvu tubazana nk'ibi bintu mpora mbivuga ntago aba ari ibintu nyine tuba twishyire mu mutwe cyane ahubwo nuko tuba turubona bikenewe muri sosiyete y'abantu tukaza tukabibahereza ushaka kugira icyo afatamo akagifata uri kubona atari ngombwa nyine akabyihorera ya ni gutyo biba bimeze mwakoze kudukurikirana kandi mwakoze kumva inama tubagira yego ntabwo tuzi ubwenge buhambaye cyane nta nubwo tuzi byinshi kubarusha ariko basi nta muntu numwe ubutagirize cyamaze kuri sosiyete ubwo natwe dufite icyo tumaze ya peace kora subscribe utere wa kora subscribe ku channel sharing ikiganiro ukigeze ku muntu uri kubona nawe ufite icyo cyamufasha ubuzima bukomere wandike no mu comment icyo ukumva dukeneye kuba twaganiraho yego wenda niba udafite uko wabivuga ubaguri bize utwandikire uvuge mushaka muganire kuri iki kintu yego kandi nawe niba ufite icyo wavuga watubwira tukakugeraho tukaganira nawe ukurikiranye n'ibitekerezo byo waba ushaka kugeza ku bantu yego ya bye bye